already doing it. Murumva Radio Ijwi rya Amerika. Turabasuhuje inshuti muteze amatwi Radio Ijwi rya Amerika, tubaha ikaze mu makuru yacu ya mu gitondo kuri iki cyumweru i Washington DC. Muri kumwe nanjye Chef Mutagoma. Amakuru yacu turahera kuyo mu karere k'ibiyaga bigari navugwa hirya no hino, nyuma turaza gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda, naho guhera saa 12 ni ikiganiro dusangira ijambo nk'uko bisanzwe buri cyumweru. Guverinoma ya Nigeria ejo kuwa gatandatu yatangaje kwicanya umubano n'ubutwererane mu bya gisirikare na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni nyuma y'umunsi umwe intumwa za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishoje uruzinduko rw'iminsi itatu rwari rugamije kuganira n'abategetsi ba gisirikare bahiritse ubutegetsi muri icyo gihugu bakiyegereza Uburusiya. Itangazo ry'ubutegetsi ryavuze ko uhereye none Leta ifashe icyemezo cyo gusesa amasezerano arebana n'igisirikare cy'Amerika n'abakozi b'abasivili ba Minisiteri yayo y'ingabo muri Nigeri. Ryasomwe kuwa gatandatu nijoro kuri televiziyo y'igihugu. Leta Zunze Ubumwe za Amerika iracyafite abasirikare 1000 muri Niger bari mu birindiro mu butayu, hari indege za gisirikare zitagira abapilote. Ibyo birindiro byubatswe ku madorari agera kuri miliyoni 100. Kuva mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize ubwo abasirikare baherekaga ubutegetsi muri Niger, Amerika yahise igabanya ibikorwa byo gushyigikira ubutegetsi bw'icyo gihugu. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken yasuye Niger mu ruzinduko rudasanzwe rugamije kugerageza gusubizaho Perezida Mohamed Bazoum wari inshuti y'akadasohoka ya Amerika n'Uburayi mu ntambara barwana n'abajihadiste. Hashize amezi ane nyuma y'icyo gihe igisirikare cyafungiye Bazoum iwe cyahise gifatira ibyemezo bikomeye igihugu cy'Ubufaransa bwagikoronije, gitegeka ko abasirikare babwo bari bamaze imyaka ikabakaba icumi bataha. Igisirikare cya Nigeri cyakoranaga bya hafi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko baherutse ubutegetsi bashakishije umubano n'Uburusiya. Washington, Ijwi rya Amerika. Ingabo z'Ubuhinde zirwanira mu mazi zirimo n'abakomando zafashe ubwato bwari bwarigaruriwe n'abashimusi b'abanyasomaliya, zabohoje abantu 17 nk'uko byatangajwe n'umuvugizi wazo ejo kuwa gatandatu. Yatangarije ku rubuga X ko abashimusi 35 bari muri ubwo bwato barambitse hasi intwaro bakishyira mu maboko y'ingabo z'Ubuhinde. Zasatse kandi muri ubwo bwato bwitwa Ruen butwara ibicuruzwa, zisanga nta ntwaro zirimo, butwaye ku buryo butemewe n'amategeko. Aba basirikare barwanira mu mazi batangaje ko kuwa gatanu w'icyumweru gishize aribwo babohoje ubu bwato bwashimuswe umwaka ushize. Bushobora kuba bwarakoreshejwe na ba rushimusi nk'indiri yo gushimuta ubundi bukomoka mu gihugu cya Bangladesh bwari buhagurutse ku cyambu cya Somalia mu ntangiriro z'icyumweru gishize nk'uko byatangajwe n'ingabo z'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi zirwanira mu mazi. Ishimutwa ry'ubwato bwa Ruen ryabaye rya mbere rikozwe n'abashimusi b'abanyasomalia kuva mu mwaka 2017 ubwo ingabo z'amahanga zirwanira mu mazi zashyiraga hamwe zigahagarika ubushimusi bw'amato anyura mu kigobe cya Aden no mu nyanja y'Ubuhinde. Abashimusi b'abanyasomalia bamaze imyaka 10 bateza umutekano muke ku mato anyura muri iyo nyanja, ariko bari baracishije make bongera kubura umutwe umwaka ushize. Ubuhinde bugaba ingabo zirwanira mu mazi mu mato byibuze 12 y'intambara mu rwego rwo kurwanya abashimusi. Ni mu gihe ingabo z'Uburayi na Amerika ziri muri aka gace zo zita ku kurwanya abahuti bo muri Yemen bashyigikiwe na Iran. Kuva mu kwezi kwa 12 tariki ya mbere, abashimusi bamaze kugerageza kwigarurira amato inshuro byibuze 17 nk'uko byemezwa n'ingabo z'Ubuhinde. Ejo abaturage bo mu Rusiya bazindukiye mu matora ku munsi wa kabiri w'itora ry'umukuru w'igihugu rigaragara muri rusange nk'irigamije kwemeza manda y'indi myaka 6 ya Perezida Vladimir Putin ku butegetsi. Nta abanyapolitiki bakomeye bahatanye na Perezida w'Uburusiya muri aya matora, nyuma yaho acecekeshereje abatavuga rumwe nawe mu myaka hafi 25 amaze ku butegetsi. Aya matora aje akurikira itotezwa rikomeye ryakorewe itangazamakuru ryigenga n'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu. Umwe mu banyapolitiki bakomeye bari barahanganye na Perezida Putin, Alexei Navalny, yaguye muri gereza mu kwezi gushize. Abandi bose batavuga rumwe nawe barafunze cyangwa barahunze. Vladimir Putin w'imyaka 71 ahanganye n'abakandida batatu bo mu mashyaka acuditse cyane n'ubutegetsi buriho, birinze kumunenga na gato cyangwa kunenga umugambi we wo kugaba ibitero mu gihugu cya Ukraine.
Intambara yongeye kugaragara ku mihanda y'Uburusiya ejo kuwa gatandatu ubwo indege z'igisirikare cya Ukraine zitagira abapilote drone zagaragaraga mu kirere n'ibisasu bya misile bikongera kugwa ku butaka bw'Uburusiya. Mukomeje kumva Radio Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kinyarwanda n'Ikirundi. Ni umwanya w'ikiganiro ejo dutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Ibe byiza kuri mwese mutajya muhema gukurikira gahunda zose za Radio Ijwi rya Amerika. Tukumvikanira ku murongo w'ijana na kane ibice bitatu FM. Ndizera mukomeje kugubwa neza aho muherereye mu bice bitandukanye by'isi. Tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo, ikiganiro mutegurwa kandi mukanagezwaho n'umuryango Ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Kuri mikoro rero muri kumwe nanjye Kareme Patrick Bikers. Rika nkubwire kuri kiri kiganiro ejo kuri Radio Ijwi rya Amerika ni kwijana na kane n'ibice bitatu FM. Kuvuka na numwe ubihitamo ndetse kandi na nuhitamo ko azavuka ameze. Gusa hari bamwe mu bana bavuka bafite ubusembwa ugasanga zimwe mu ngingo zarakuze cyane kuruta ibisanzwe, cyangwa se bakavuka bafite ubumuga bugiye butandukanye umuntu yavuga ko budasanzwe. Hari abaturage bamwe na bamwe bafite imyumvire yuko umwana wavutse afite ubusembwa budasanzwe babyitirira amarozi. Mu kuvuga ko umwana hari ibyo umubyeyi agira mu ruhare, ibindi ugasanga byikoze gusa iyo umubyeyi abyaye umwana ufite ubumuga cyane cyane ubusembwa bwihariye, twavuga nko kuvuga afite zimwe mu ngingo z'umubiri nini mu buryo budasanzwe bumenyerewe nko kugira umutwe munini, ibiro bidashyitse ndetse n'ibindi. Iyo umwana avutse afite ubusembwa hari byinshi abantu benshi bibaza, ugasanga yewe n'umubyeyi wamubyaye atangiye kwibaza impamvu uwo mwana afite ubusembwa. Bamwe bagenda bashyiga ko ari amarozi cyangwa se ari imyuka mibi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Rimwe na rimwe usanga uyu mwana wavuganye ubusembwa abuzwa bumwe mu burenganzira bugiye butandukanye nko kuvuzwa, kwiga ndetse n'ibindi bitandukanye, ahubwo ugasanga ababyeyi be bahugiye cyangwa se bibanda gushaka wabateje ibyo byago kubera iyo myumvire nyine. Hari n'igihe bigera ugasanga uwo mwana apfuye imburagihe kubera kutitabwaho. Ese koko umwana wese wavutse afite ubusembwa cyangwa ibibazo bidasanzwe byo mu mutwe cyangwa se by'ingingo, kuko nibiba byaratewe n'amarozi? Ibibazo byo kwibazwa byo ni byinshi. Mu nyemerere amatsiko ashire twakira mugenzi wanjye Manishimwe Noel atugezeho inkuru irambuye kuri ingingo. Mu ngingo ya 18 y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ijyanye no kurengera umuryango mu gika cya kabiri, hasobanurwamo ko ababyeyi bombi bafite uburenganzira n'inshingano zo kurera abana babo. Icyakora hirya no hino mu miryango hari aho usanga bitewe n'ibibazo by'imibereho umuryango unyuramo, umwe mu babyeyi akora ibihabanye n'ibyo. Uyu ni umubyeyi wirukira mu burasirazuba bw'u Rwanda ufite umwana w'imyaka 11 w'umuhungu. Uyu mwana we yavukanye ubusembwa aho afite umunwa ufite ubunini bukabije. Arasobanura uburyo mu rugendo rwo kwita kuri uwo mwana yatereranwe n'umugabo we akajya amuca intege. Nuje kugenda mvuza byanga n'imibereho mibi, nta kintu dufite. Urumva nyine n'urugo rutameze neza, isabi dutererana ati mureke ntago ari umwana wo kwirirwa atesha abandi umutwe. Tubaho gutyo najya ngenda na bushobozi bwa kanga nkabireka ngahagarara. Nyine yaravugaga ati ntago uwo mwana yakwirirwa ajya kwa muganga kudutesha umutwe. Mureke yicare, nimba apfe nimba adapfuye ubwo nuko. Ntati zani ntabwo twajugunye umuntu utarapfa. Uragira ati umujugunye agihumeka, reka duhanyaze turebe. No kwa muganga ni nkaho nagiye nko ku ngufu. Tuganira yari mu nzira y'urugendo avuga ko rutoroshye yatangiye kuva uyu mwana afite amezi atandatu kugeza uyu munsi rwo kumuvuza, gusa afite icyizere ko azakira ariko ubushobozi buke bw'urugo bwagiye buba imbogamizi mu kumuvuza. Fataho ubwo nyine ngo byahise byirongera biranga kongera kubona n'andi mafaranga ndiyicara. Turebe ko wenda twamusunikiriza wenda hari igihe azakira. Uko biri batangiye kumutera iyi miti nabonye uko biri byaragiye byo amuhagazamo ikintu kimeze nk'ikibyimba kigatunarara. Twamaze kumutera imiti numva agenda byoroha, numva ari umubiri ugenda ukanyarara urasunuka ukagira ngo harimo ikibyimba kigiye no guturika. Uretse uyu mubyeyi wo mu ntara y'Iburasirazuba, hirya no hino mu bitangazamakuru mu Rwanda hajya humvikana ababyeyi biganjemo abagore batereranwa n'abagabo babo biturutse ku kuba barabyaye umwana ufite ubumuga cyangwa ubusembwa. Ese mu gihe umuryango ubyaye umwana ufite ubusembwa cyangwa ubumuga runaka, ababyeyi bombi baba bakwiye kubyitwaramo gute?
ni kimwe mu bibazo twabajije umuyobozi w'akarere ka Kirehe wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Mukandayisenga Janvier mu kiganiro kigufi twagiranye. Turabwira umugabo n'umugore ko bakwiye kwakira uwo mwana wavutse uko yaba ari kose, yaba afite ubusembwa, tuvuge afite ibibari, afite umutwe munini, afite amaso manini mu buryo budasanzwe tubona butari normal, ni ukugira inama uwo muryango gufatanya icyo kibazo. Ni ikibazo kiba kivutse mu muryango, umwana akwiye kwitabwaho n'ababyeyi bombi, ariko akenshi dusanga umubyeyi w'umugore ariwe wita kuri uwo mwana, umugabo ugasanga rimwe na rimwe aravuga wa mugore w'uyu mwana wamukuye he, tutirengagije ko umugabo ariwe wateye umugore inda. Ubwo rero dusaba yuko wa mwana akeneye uburere, akeneye kugaburirwa, akeneye kwitabwaho, gukorerwa isuku, yewe yamara no kugera imyaka yo kujya ku ishuri, akeneye kujyanwa ku ishuri, kandi ibyo byose abikorerwa n'ababyeyi bombi. Rero kugira ngo umubyeyi umwe atari we wikorera icyo kibazo wenyine wo kwita kuri uwo mwana, nawe agatangira kwikiripabiriza atahari hari icyo na cumi yahari wasanga uyu mwana arije wamubyaye se nta ruhare yabigizemo. Turagira ngo tugire inama umuryango, umugabo n'umugore bose, gufata icyo kibazo bakakigira icyabo, uwo mwana ahubwo akabasha kwitabwaho, akavuzwa, ejo usanga bya bindi bigenda bikira, bibari kwa muganga barabivura, umwana akongeraga akamera neza, ariko iyo atereraganwa agasigarana umubyeyi umwe, usanga ubushobozi bubuze bwo kumujyana kwa muganga bityo no kumuvuza kugira ngo abiyakira amere neza, ugasanga biranze. Reka tubasabe kugira urukundo rw'umwana umwana babyaye kuko umwana nuwabo. Nubwo hari bamwe mu bagabo bagawa kubera kutuzuza inshingano zo kurera abana babo cyangwa bagatererana abagore babo, ubuhamya butangwa n'umugabo wo mu murenge wa Mutenderi mu burasirazuba bw'u Rwanda, nawe ufite umwana wavukanye ibibazo by'ubumuga bukomatanyije bitandukanye na bamwe mu bagabo batererana abagore babo, we afatanya n'umugore we mu bikorwa byo gukurikirana ubuvuzi bw'uwo mwana, nubwo nta kizere bafite ko uyu mwana yazakira. Ubu ngubu uretse wenda nko kuvuga ngo ni ikiremwa muntu, urebye ntabwo n'ibishoro biba bimugenderaho ubwabyo, ari ukugira ngo tube tumufasha nyine nabo badufasha, kugira ngo wenda nyine mu gihe Imana ikimutijemo umwuka unasi imyaka ibiri n'amezi umunani niyegura ntagira gute, nuko navuga nareba mbega ni ni ukuryamika aho ngaho, ubwo ngubwo byaba ngombwa ukamutera wenda rimwe kugira ngo umwicaze aruhuke. Nuko uyu mugabo asobanura ko kwita ku mwana wavukanye ibibazo cyangwa ubusembwa butandukanye nk'uwabo bisaba kwihangana gukomeye, ahanini ngo kugirwa n'abagore kurusha abagabo. Biza ku mpande zombi ariko nyine abadamu bo kubera ko batunga kwihangana usanga ari bo benshi ijana ku ijana, noneho abagabo nyine ubwo ngubwo ubwo nawe yatitwaye neza, ubwo hari igihe ashobora gufata nawe umudamu nawe akamumutanirana akigendera. Ku miryango itishoboye kuvuza abana baba bafite ibibazo by'ubusembwa cyangwa ubumuga, usanga ari ikibazo gikomeye kuko bisaba kutagira indi mirimo ababyeyi bakora, kandi n'ikiguzi cy'ingendo n'ubuvuzi bikaba bihenze. Umuyobozi w'akarere ka Kirehe ushinzwe iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage Mukandayisenga Janvier arakomeza asobanura uburyo imiryango itishoboye yabyaye abana bafite ubusembwa cyangwa ubumuga butandukanye ifashwamo. Icyambere kwa muganga tuhagira programme ya PDC yita ku bana bavutse bafite ibibazo bitandukanye bakabakurikirana kugeza ku myaka 5 ndetse no gukomeza. Rimwe na rimwe hari igihe tugira imiryango idafite ubushobozi, yewe bitewe naho umubyeyi yatuye kuko wa mwana akurikiranwa muri gahunda yo kubitaro, kandi mu karere ka Kirehe dufite ibitaro bimwe by'akarere ka Kirehe. Icyo gihe rero hari igihe usanga umubyeyi adafite ubushobozi bw'itike yo kugeza kwitabira ya gahunda n'ibamuhaye randevu buri cyumweru cyangwa se buri kwezi. Ku karere dukiri tugira gahunda ya social support, tugira amafaranga twohereza mu mirenge yo gufasha abantu batishoboye kubona amatike yo kuza kwa muganga. Ikindi ashobora no kuba adafite amafaranga yo kumuvuza, ibyo nabyo turabafasha. Tugira n'amahirwe ko dufite abafatanyabikorwa batandukanye mu karere kacu ka Kirehe by'umwihariko Partners in Health, Shuti mu buzima. Abo bo rwose baradufasha cyane. Umuturage wese udafite ubushobozi bwo kwivuza kwa muganga, yaba yahawe transfer hanze y'ibitaro by'akarere ka Kirehe, CHK Kanombe n'ahandi hatandukanye, baradufasha ku buryo bufatika. Wa mubyeyi akabasha kujyanwa kwa muganga ku buntu, yagera yakivuza akabona ibyo kurya. Turabasura mu miryango tukajya kubaganiriza. Mu miryango myinshi iyo havutse umwana ufite ubusembwa cyangwa ubumuga, hari aho usanga havuka amakimbirane hamwe na hamwe avamo no gutandukana kw'abashakanye, kwihunza inshingano kuri umwe mu bagize umuryango, gutererana uwo mwana agashyirwa mu kato n'ibindi bidakwiye, ahanini bishingira ku kuba
nta kizere baba bafite ko mwana yazakira kandi kumwitaho no kumuvuza bikaba bisaba ubwitange umwanya n'ubushobozi bwinshi bw'amafaranga kugira ngo hirindwe ingaruka zose zaturuka ku kuba havuka umwana ufite ubumuga cyangwa ubusembwa butandukanye no kuba hakosorwa hakiri kare ubwo busembwa aho bishoboka mu buryo bw'ubuvuzi abakora mu nzego z'ubuzima bafite umukoro ukomeye wo gukumira impamvu zituma umwana ashobora kuvukana ibyo bibazo leta nayo ikagira umukoro wo gushaka abaganga bahagije bashinzwe kubaga abana bavukanye ubumuga cyangwa ubusembwa butandukanye hakaboneka n'abagera neza bashobora kunganira imiryango itishoboye ifite abo bana mu rugendo rwo kubitaho no kubavuza nitwa Noel Imana ishimwe nshimiye wowe ukurikiye iki kiganiro ejo Shimiye cyane rero abaturage bo mu mujyi wa Kigali nabo mu ntara y'Iburasirazuba baganiye natwe kuri mikro ya mugenzi wacu batubwiye byinshi ku byo ngo bakeka igihe umubyeyi yabyaye umwana afite ubusembwa turashimira kandi na Dr. Nyirimanzi Naftar inzobere mu kuvura abana wadusobanuriye bimwe mu bibazo umwana ashobora kuvukana n'impamvu zibitera Bakunze ibikiganiro ejo rero muratubwira ese koko umwana wese wavutse afite ubusembwa cyangwa ibibazo bidasanzwe byo mu mutwe cyangwa iby'inkingo kuko nibiba byaratewe n'amarozi cyangwa hari izindi mpamvu zitera umwana kuvukana ubusembwa muraza kutwandikira rero munyuze kuri nimero yacu ariyo 0780875814 cyangwa 0720282032 ndetse kandi no ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook Instagram ndetse na ku rubuga rwacu rwa X hose no kwandika Ejo Youth Echo mu ijambo rimwe ubundi udusangize igitekerezo cyawe Mu gihe kandi muri kohereza ibitekerezo byanyu reka twumve agace k'ikinamico tambagira utekanye aho tugeze ku gace ka 13 reka dukurikire Duherukana zahaba ajya kwa nyirarume nkuru nziza kumusaba ibikoresho by'ishuri anamusaba niba hari icyo bakura mu mitungo ya nyina cyabagoboka ariko nkuru nziza akamukurira inzira ku murima ubu bimeze bite nimukurikira umukino Alo muravugana na Nirere ninde tuvugana Yesuwe Nirere Nikushe bitwa telefone Muri bande ko ntabamenye Bitorgase nshuti yawe muri kaminuza ya Rwanda Yego ko Dorcas ni telefone ni yandese Ni mu agent nifashishije Yego ko mva Nikansuke ngo amagare Ndakumva nire. Yes we, Dorka. Mwuguburiye warwana we. Kuna gushakiye akazi nka kubura, nkaza no kugushaka iwanyu nka kubura nkuko kwabagahe. Mana yanjye. Umva. Babera twibitinda aho ngibwirinze akazi kubite naho ariho. Ubabwira. Akazi ko ni sawa cyane. Tuzajya dukorana ikindi. Ese we, ubundi wakwiteguye ukaza kundeba hani wacu muhire nkabikunyuriramo neza byose. Ye baba we n'ukuri data menye ko naje muhire none no yanyitse ariko nukaba umwana ngo ukabye doruka niba adashaka kuza kugakorera muhire se ukuke ataga gushakira ngo ayigatako no gatete abana he uyu myumvire ni ya kera doruka ngiyewe ku cyumweru nzirirwa mu rugo niba ko kushaka akazi nzagutegereza kugeza ugeze hano saba basi nta kibazo shantuza kuri telefone nzakuvugisha Nyamaraza. Kara. Nubwo nkubaza ukanyihorera. Ntuzandireho ngo waratsinzwe. Ako se ubu mbaza ikibundi. Irigwe inshuti yangeza. Kumenya amakuru yawe nta birenze rwose. Wiga nabi mbisubiremo kabiri gatatu. Wiga nabi nushaka kuba bari. Erega sho Patrick nange singe. Nta kubeshya mfite ibibazo byinshi cyane. Ngaho baho kumbwire n'ukuri. Usawe hangane kumenya kuvuga ibibazo byanjye kandi twakoreye tunaze ibitekerezo kuri ya gahunda ya debate dushaka gutangiza. Ibyo ni ntacyo bivuze. Twanabiganira nimugoroba dutashe imperekeje. Turagiye kugira iwacu se niba ari ibyo dushyira ku murongo tutabipanze neza byose. Ahubwo mbwira. Kuko ubuzima bwacu nibwo bwa mbere pe. Patrie. Karame. Urabizi ko aho mba bandera. Ndabizi rwose. Wakanyitayeho ariwe maro. Mfata nk'umwanzi we wa mbere. Oya se nanone. Ubanza kuri waramutse yumvise ko napfuye yakoresha ibirori by'akataraboneka ni ukuri uzi ko ageze naho anyurira uko mama yashatse
Ariko sundiza. Ni musaza wa mama wawe gutya gutya neza bavukana mu nda. Gutya neza. Nta no guco ku ruhande sha. Bahuje ababyeyi bombi. Kugiza kwanga bigezo. Biratangaje akya munda. Ubuzi. Urya ntiyangaza habu yureba ngewe. Yanga ndese kandi. Ahubwo yanga abanyamuhire muri rusange. Kungwa iki? Wisura umunyamuhire kuva ryariza. Impamvu nabigendeyemo rero. Nuko ngo mama wanjye yashakanye n'umunyamuhire. Noneho banamubuza kanga gukarangira bibaniye. Ye. Ibaze n'ukuri. None se za. Karano. Wazizi muhire mu muryango wa papa wa ugahunga nyokuru mu kwanga gutyo koko. Uzikubayeho nk'utagira upfu na ruguru we. Basekisha. Imiryango yose yaranye. Na bose babigukora gutyo. Mungu wangu. Bose kandi bakwangira iki we? Ni nawo kwa papa banyise umunyagatako kubera mama barabinyangira. Abo kwa mama nawo banyita umunyamuhire kubera papa nawo barabinyangira. Ubundi hagati mururimi. Mama, usikubabaje we? None igitangaje sinabaje Patri. Nuko mfatwa gutyo mama na data barazize imitungo. Nari mbizi. Yihangane. Ibyo byose binteranira mu mutwe wanjye wumva ngiye gusara neza neza. Mva mbuze icyo kuvuga pe. Uzi ko umerewe sha. Ihangane saha. Ihanagura amarira ucishika kira ka mushwari. Si byo. Ugomba kuba umugabo ni ukuri. Komera ni ukuri. Oya. Oya. Mamba kwihorera wumva. Bitari kera ndetse. Oya imyanzuro ufatanye uburakari wiyihoreye zaha. Umva garuka nkubwire. Papa, yego. Usije kuryama se? Oh, ngiye kuryama shabisangwa. Nananiwe cyane uyu munsi nageze akazi kenshi pe. Amakamyo yamenye se? Kansikire yamenye ari bwo gira akazi kakomereye nawe. Nahangayikishijwe no kumenya niba imizigo yinjiye yose yuzuye. Yamenye ahubwo Imana ishimwe ubwo uyu munsi batanye byo noneho. Cyangwa bagira ikamyo basigarana mu nzira. Wose shaka ukaraye mu muhungu. Nanya ndikureba ko nazagera ku rwego nk'urwawe papa. Mbese ku buryo wenije yanjye ishinga imizi igatanga akazi ku bantu benshi nk'uko bigenza. Mbese nyine nanye nkaba umumaro kuri njye no ku bandi. Kose shaka ko twabitangiye kera tukiri bato. Tukaba tubigezeho dushaje sha. Ariko humura uzabigeraho hamwe n'Imana n'amashuri wize. Irabibyumva. Hanyuma rero papa. Yego. Nashaka kukubwira ko iki cyumweru cyose uhereye ejo ntazaba mpari. Abo uzajya hehe? Oya nje yacu fita amahugurwa kandi urabizi ko ari ngiye yihagarariye. Uzamenyesha n'ujya guhaguruka gusa. Ejo so uzagenda wizindi. Nzagenda nzindutse kuko dufite gahunda yo kuzenguruka uduce twose twigatako. Kuki shabisa? Kubera iki gatako? Nuko ariho twateguye papa. Ubuse mwabuza handi mujya gukorera amahugurwa atari gatako koko? Ubuse mwize umutekano wanyu mute? Cyangwa wibagiwe abanyarugomo babo? Abanyarugomo sugira ngo hari igihugu batabamo papa. Amakimbirane hagati y'abanyagatako n'abanyamuhire witiranye n'urugomo rusanzwe mwana wa. Ibi si iby'ubu. N'uruherekane tutazi n'igihe ruzarangira rwose. Ubundi se papa, uretse Kigali tugenderamo nk'abaturage bigatuma dupfa ibyo tutazi, mu by'ukuri wambwira ayo makimbirane y'uruhererekane aturuka kuki? Dore kandi nanga ko wigira umunyabwenge ugakabye. Ugiye guhakana amateka rero. Ayahese. Reka nigiye kuryama nkureke ndabona nzafata umwanya nkakwigisha ibyaranze abasogokuruza. Uzagenda witonze gusa ntuzapfe gutarabuka aho ubonye hose. Cyangwa uhe kuhatambagirana imitato nta n'undi muri kumwe. Kandi uramenye ntuzavuga uko ubonye uvugisha aho ubonye hose. Hato batazakumva imvugo bakamenya ko ukomoka imuhire bakakwirenze. Humura papa. Kuba duturuka mu bihugu bivuga indimi zitandukanye ntibivuze ko byaba imbarutse yo guhohoterana. Kandi arega nzaba ndi kumwe n'abandi. Ngaho doruka andurura mwakoze guteka anamari gari bidose doruka nuko sha ese doruka karam wavuganye na wa mukobwa washaka kukurangira akazi twaravuganye kuko kimwihererana ibintu iyo nkuru kuko ngenda nyumva amahushuka kuki mutayitobora ngo nyimene utegereje ko nyumva na Rwanda. Aha doruka sinatubwire avuze ko bavuganye uko kuvugana havuyemo iki muko nyine namuvugishe mbira ko akazi gari koko
nahantu yambiye neza neza niyo nifuje kubakira ntumva sha no kunyuko mara twange twariye de cyangwa datawe anama ube fata mu mutwe tuzahita tuvugurura inzu kose nicyo kibanze dusiga marange dushira amabati kuvugurura inzu n'ibyo wibereyemo rata doruka ngiye uzangurize nigurira inyana niyayo ubure n'imirima nk'itatu myiza myiza maze ubundi urebe ngo mu gihe gito ndabibyaza umusaruro iryo vugurura rikava mu byo navunikiye di dore ko byananiranye cyakunanije cyane ntuhari ntuhari ubyukujya guhinga cyo mbakundira nakazi sindakabona none mutangiye gupangira umushahara wanjye munabishwaniramo muhore mwumve akazi ntuhakabona se ushatse kuvuga iki uvuze gukidoroka nta bindi urenzaho ni wavuganye n'uwakurangiye akazi se akanaka kubwira ukumva niko wifuzaga igisigaye ni iki nikira nitike yego ibyo byose nabishimye ariko iki erega nitike ni ikibazo nkuru nzi ikibazo kihari ubuse wa mugani we nubwo mbavuga ngo numwiryo yajya gusaba akazi kiyubashye yagenze n'amaguru cyo yacyamurenze akaba kikabonye umva ikibazo kitigenda gikemura urumva doroka ndakumva ndayiguha rwose ejo wizindi uzaza umbwira ko watangiye akazi urumva ese ubundi ni he twongeye twariye mwana wanjye twongeye twariye nkuru nziza we mwana wawe ahari ho hose genda ukore ngo ufatire iryibutse kiri wanze nza kiri kari kari papa nawe hanyuma rero mwana wanjye nugera uzitonde Ntuzihe gupfusha ubusa amafaranga ugura imyenda n'inkweto bihenze ngo utahire ibyo urumva umenye kuba ari bwo buryo bwiza bwo kwiteza imbere no guteza imbere iwanyu urabyumva yego eh rata mwana wa ubwo ni bwo buryo bwiza bwo kwita ugasa neza nk'abandi bakobwa bose bakorera amafaranga erega maye harabatangiye kumurenguka no kasi sabonye akazira ntako byaba bise aba batangiye kumubenguka ise nkuru nziza mu bwiyese bo koko barahari izi impungenge za Alfred z'uko bisangwa zagirirwa nabi n'abanyagatako se igihe azaba yagiye gukorera iyo zo zifite ishingiro ntuzakikwe n'igice cy'ubutaha bakunzi b'ikiganiro ejo turi kugana ku musozi w'ikiganiro ejo cyanone cyagarutse ku myumvire yuko abana bavukana ubusembwa urugero nko kuvukana bimwe mu bice by'umubiri binini mu buryo budasanzwe bamwe bahita babyitirira amarozi muri kiganiro cyanone twaje kumva ko burya kuba umwana yavukana ubusembwa hahari izindi impamvu zitandukanye zibitera zidafite aho zihuriye n'amarozi muri izo mpamvu twavuga nk'umubyeyi utaritaweho mu gihe atwite cyangwa se nk'ababyeyi bakunda kunywa agatama cyangwa se inzoga itabi ndetse n'ibindi biyobyabwenge bidasanzwe ibyo ni bimwe mu bintu twabonye ko bishobora kuba byatuma umwana avukana ubusembwa bidafite aho bihuriye n'amarozi mu kiganiro ejo cyane rero twanumvise kandi abaturage bo mu mujyi wa Kigali ndetse nabo mu ntara y'Iburasirazuba batuganirije ku byo babona bitera kuvukana ubusembwa ku mwana bamwe na bamwe twumvise bagifite imyumvire y'uko ubusembwa buterwa burya ngo n'amarozi ariko nk'uko twabyumvise si byo twaganiriye kandi na muganga Naftali Nyirimanzi wadusobanuriye bimwe mu bibazo cyangwa se ubusembwa umwana ashobora kuvukana n'impamvu zitandukanye zibitera zidafite aho zihuriye n'amarozi ndetse kandi ko iyi myumvire idakwiye Chuti bakunzi b'ikiganiro ejo tugeze ku musozi w'ikiganiro ejo cyanone nshimiye buri wese wagize uruhare kugira ngo iki kiganiro gitambuke by'umwihariko Mizero Crespe wari kubanga bw'ibyuma ndetse kandi na Nadir Uwamahoro wari uhagarariye iki kiganiro namwe mwese kandi twabanye mu kiganiro cyanone ndabashimiye ikiganiro ejo cyo nakagaruka mwari kumwe na Ikeneme Patrick na ubutaha Abahanga bemeza ko amakimbirane yabayeho kuva ikiremwa muntu cyagera ku isi ndetse ko bisa naho atazigera arangira kuba abantu badateye kimwe batavuga ururimi rumwe cyangwa se badakora bimwe bishobora kuba intandaro y'amakimbirane ariko se ni gute nakumira amakimbirane nayakemura nte ahandi wakura ibisubizo by'ibi bibazo uretse mu kiganiro ejo iyumvira inkuru zibanda ku makimbirane yo mu miryango amakimbirane aturuka ku gushyira abantu mu gatego kamwe ndetse n'amakimbirane aterwa no kuba hari ibyo abantu batinya kuvuga maze usobanukirwa uko wayakemura ubundi cyambere ni ubwumvikane kandi bikaba kuvugisha ukuri iteka mu rugo mutumvikanye ngo muvugishanye ukuri ntabwo amakimbirane abasha gukemuka kuri kiri kiganiro ejo kuri Radio Ijwi rya Amerika ni kwijana na kane n'ibice bitatu FM
Inshuti mukomeje kudutega amatwi masagonda make turaho tugeze ku isaha 12 umwanya mukurikira ikiganiro dusangira ijambo tubagezaho buri cyumweru. Mwakoze kubana natwe kuri mikro mwari kumwe.